Uyavuga wowe narinde warenganya. Nimba umuntu w'umukozi w'Imana ahanganye n'umupfumu. Sibyo? Ukaza uri umukozi w'Imana ukavugira umupfumu. Mbere na mbere mu ijuru imbere y'Imana uragawe imbere y'Imana. Niyo bibari ibindi bindi. Ubuhamya tuzi ko Apostle Yongwe ibikorwa yakoreshejwe n'umurimo yakoreshejwe n'izina afite. Ntago ari ibintu wakiniramo nguze kuvuga ibintu dodekanya ubyegeranya hari ahantu bararengereye. Azarwara indwara bita diabete. Korode nakomeza guharasinga Yongwe azarwara indwara bita diabete. Narangiza senge abone ntikize. Narangiza Korode asenge abone iyo diabete ntikize azagwa. Korode yaragiye harabika Yongwe ibyo ntawe utabibona birazwi biragaragara yaramusebeje ndetse birenze. Yahubwo ntangazwa nkanibaza ribu kubera iki yarebereye. Apostle Mutabazi mpagaze mu butware nahawe n'Imana. Ntanzi itegeko rivuga yuko Korode atemererwa kongera gutungwa mikoro ya media kandi muri demarche nzakurikizaho nzashaka avoka. Ntago ari Yongwe uzamushaka. Reka tubashimira abakunzi bacu wese ufunguye iki kiganiro ugiye kukireba tugushimire ko wemeye kuduha ayo mahirwe kugira ngo uze kureba ibyo twaguteguriye. Muri iki kiganiro ntago ndi jyenyine ndi kumwe na Bikem amakuru. Evode ntabwo amakuru yanjye ari meza kabisa. Se icyumweru wagitangira udafite amakuru meza kikazarangira amahoro. Ni atari hari ibintu nyine umuntu abareba bizenguruka hano ku isi ukumva biri kugenda bigukuramo morale cyangwa se bikubuza imbaraga ariko ngo byose bifatikaniza ko tuzanira ibyiza. Ni iki cyagukuyemo morale? Ko hari byinshi babivugwa wowe n'iki by'umwihariko? Yewe buriya Evode rero buriya maze iminsi nakira message zitandukanye z'abakristo ku biganiro tugenda dukora by'ivuga butumwa cyangwa se byagozo. Ariko izina bita pastor ririmo rirajyaho umugayo ku buryo bukomeye cyane. Yego. Uri kurangira umuntu ngo reba pastor runaka gufasha akavuma. Ibyabo twarabimenye. Bakubwira ko impamvu ari iye. Hari inkuru zimaze iminsi zivuga zitandukanye. Aribyo bitumye nkubwira ngo simeze neza. Cyane kuri side ruhande rw'umwuka. Inkuru za Yongwe na Pastor Claude. Kuba ngo ukuntu bameze kuri social media cyangwa se kuri YouTube. Byambitse isura abakozi b'Imana batandukanye n'abazima. Kuko jya bangwa bumwe ngo katukisha bose. Nimba umugana ari ugiye gusora kuba pastor. Rero ariko Imana ifashe iki kiganiro bari cyane. Gishyira iherezo kuri ibi. Kuko biri kumbabaza message z'abakristo turi kwakira. Muri iki kiganiro turi kumwe n'abakozi b'Imana burabaza kudufasha. Ngira ngo Apotre Mutabazi w'abantu baramuzi cyane kandi baramumenyereye. Twigeze kubivuga ngo umuntu utaza Apotre Mutabazi nta kwiye kuba kuri YouTube kuri social media. Apotre sibyo? Hari ukuntu bijya bigenda kubera Imana ariko ugasanga nutagukunda arakuzi. Buriya n'abasiramu bose baza Apotre Mutabazi. Ariko si ibindi ni ukubera nyine waragaragaye mu biganiro byinshi wenda bigiye bitandukanye. Amazina yanjye rero ni Apotre Mutabazi Kabarira. Nkaba ndi kumwe n'undi mugabo w'Imana nawe umugabo wambaye neza cyane. Nawe niyivuge nawe ni mukuru. Ko ntago nambaye ibihenze. Aya wambaye neza cyane. Ntago nambaye ibihenze. Gusa Yesu agize neza. Kuba nanabonye nibyo nambara burya nishimye buriya tujye dushimira Imana. Hari igihe mbere yuko nivuga hari igihe kize kugera umuntu nigeze kuba nambaye ngeze kuba mfite amafaranga 5,000. Njya Nyabugogo nguramo inkweto, nguramo n'ipantaro, nguramo n'ishati mu 5,000. Ubwo biterwa n'umwaka wabiguzemo hari. Oya wita ku mwaka biterwa ahubwo n'uwo nariwe n'ubushobozi nari 2015. Hari 2012 maze gukora mariage. Inkweto nzambaye ngeze mu rugo naraziguze maze kuzigura. Ipantaro naraguze ubona Bonnie mu murayizi ya groupe itega Bonnie niko nari nambaye. Inkweto yari ifite taro, ipantaro hasi inyanyagiye gutya none sinzi ko nayambaye ciye kuba numva barasetse. Kuko kigenda ari ndimo sinabashaka kumenya ngo umwenda w'umugore ntuwuhe cyangwa w'umugabo ntuwuhe. Imana yagize neza. Impamvu mbivuze rero uko abantu bamwe Imana yabambitse
ngo aho imaze kubambika kabyore nitwa Pasteur Placide amazina yanjye yose niyumviye Placide ni umugabo wubatse ufite umugore n'abana batatu kora umurimo w'Imana mu itorero ryitwa House of Healing inzu yo gukiriramo amen ukivuga kuri ibyo bintu byo kwambara nakunze kugaragara nambaye t-shirt ndetse nanavuga ngo kuzamuka kwanjye nazamutse ntambaye imyenda ihenze ihambaye n'ibindi byose wenda rimwe na rimwe biza no kugera imbere wenda nta nibyo nari mfite ariko biza no kugera igihe mbibonera ubushobozi sinabikora biza no kugera igihe numva ubushake bunjemo ndabikora ariko nimba hari ikintu nabonye iyo wambaye neza none ukagerekaho cyane urugero ugashyiraho karuvati ugashyiraho n'akantu gasa na Yohana ukaba ugiye kuvuga ibintu bidafite content ukaba ugiye kuvuga ibintu bidafite umutwe n'ikibuno ahubwo iyo myenda iraguhemukira byari kuba byiza iyo bivuga wambaye ubisanzwe iyo wambaye neza abantu batangira kukwitegamo ibintu bidasanzwe iyo rero bagiye kubona bakabona nta kikuvuyemo nko kubona umukinnyi washyizeho tentire dread cyarimwe agahusha umupira akajya wuhusha icyo gihe abantu bati uwari kumureba n'impfundiko ukuntu yagendaga afite taye y'ubukinnyi tugaruka ku mpamvu y'agahinda kanje ndashaka Poso Mutabaza nsobanurire gatoya kuko nanjye uyu munsi nabyukanye itangazo riremereye urakoze cyane kandi si kenshi mbyukana amatangazo aremereye ririya tangazo rye mu kanya rariduha ariko ndagira ngo na Apotre burya bari umuntu umaze guhura n'abantu benshi batandukanye abari umuntu wize iby'Imana ku buryo bwagutse cyane ubundi ninde muntu ukwiye kuvuga ko yitwa pastor byanditse muri Timoteyo no muri Tito bigarukamo ni ibintu bijya kugera muri ari 20 ariko bishobora no kuba biri hejuru y'10 umushumba nawe bamusuka amavuta ndabyinduka ko babimusomeye turagenda tubyibukiranye ngo umuntu ugomba kuba umwepiskopa agomba kuba ari umugabo w'umugore umwe agomba kuba ari inyangamugayo agomba kuba sindi bukurikirane neza kandi agomba kuba ikintu nashingiyeho cyane nakunze yabivuge byose turaza kubitokora twitonze yabivuge byose ariko agomba kuba ari umugabo w'umugore umwe agomba kuba arera abantu ari inyangamugayo arera abana abo mu rugo we neza azi kuyobora urugo rwe neza kuko iyo ngo kuko atabasha kuyobora itorero azi kuyobora abana bo mu rugo atabasha kuyobora itorero agomba kuba atari umunyarukoni agomba kuba adakunda ibisindisha atari umuntu wabaswe n'ikintu bita akayoga ari umuntu wanwikiyeho Samuweya umukameramani ndagusuhuje wamufataga aza kuganiriza undi mukozi w'Imana amubwira ati yaraje dutera kamera arabanza kubita irya mbere amaze gukubita irya mbere ati mukubitemo ko kamera atwikira kuri Apotre Mutabazi uwo muntu wamaze kumanura skoro akantwikiraho ndamusuhuje reka twikomereze twavuze ko tutazajya tuvuga abantu b'Imana nabi harwo se muze kari pastor cyangwa se profete cyangwa iki we nari n'umukristo murabizi se nabyo muzi agomba kuba ari umuntu udakunda ibisindisha agomba kuba afite ubwenge bwo kwigisha urumva ubwenge ariko ubwenge unamugiwa ubwenge abara umuntu uvuga se ukabona nta bwenge avugana agomba kuba afite ubwenge bwo kwigisha akuba ufite ubwenge bwo kwigisha umukumbi niba ntabwo ntago agomba kuboneka akora content y'isa bwa mbere bwa kabiri bwa gatanu bwa 10 nta kwigisha kubonetse atabonetse ari kwigisha ijambo ry'Imana afite icyo yungura umukumbi Evode hari abantu baza kwamburwa inkoni z'ubushumba muri iki kiganiro itangazo rero nari nzi ko ndaritanga nyuma cyangwa mbere ariko reka mbabwire icyo nshaka ko tuvugaho uyu munsi ikindi gihe nshobora gukora ikiganiro duseka dutebya tugana ku by'Imana tuvuga ubuhamya ubu ntago ari umwuka ndimo ubu ngubu ndi kuvuga nka Apotre muri ofisi ya Apotre ndi kuvuga nk'intumwa mu butware bw'intumwa mu mavuta y'intumwa ndetse no mu bijyana n'ubwo butware bwose kuko twahawe ubutware bwo kubaka si ubwo gusenya kandi buri muntu wese akamenya umuhamagaro we n'ubutwara bwaho butangira naho burangirira ubushize nakoze ikiganiro ku bantu barimo baterana amagambo b'abakozi b'Imana muri media ahari wenda twavuga ngo bijya bibaho n'abakozi b'Imana bo hanze bijya bibabaho banakomeye bijya bibabaho ariko hari urwego bitagomba kurenga
hari inshuro bitagomba kurenga, hari na amplitude donc ubukana bitagomba kugeza no kuba byarenze. Ibi rero ndabivuga nk'intumwa kuva ku itariki ya mbere ndi masenshimize ndakomeje gusenga, kandi ijwi nararyumvishe rimbwira kubikora, mba ntujeho gato kugira ngo umenye uburyo mbikoramo. Ni ikibazo cyari kiri hagati, icyo gihe nduribuka ko nta n'amazina nashyizemo, hari ikibazo kiri hagati ya Poso Yongwe n'uwo bita Claude. Izina Pastor ntago ndi upfa kurikoresha, na Poso Yongwe na Claude n'undi muntu bita Joel. Ntago ari Joel Yobokamana, ndamusuje Joel Yobokamana n'undi Joel. Joel rero na Claude baza kuboneka basa n'abavugira ku ruhande rumwe rufite versisa. Poso Yongwe nawe ari ku rundi ruhande. Ibyo ndabireba, ibyo ndi mukozi w'Imana wese uri mu Rwanda ntekeza ko yabyitegereje. N'utarabyitegereje yohererejwe amalinki ya YouTube bamutuka, ariko uzi gutukirwa ikintu utakoze. Ngo umuntu akakohereza link akumva arakubwiye ngo nahamugeze. Umwe no mu bantu batukiwe ku rode rwose. Umuntu akakohereza link abati ni ibingibi mwirwamo, ibintu nirwamo ni ibikibambaza. So rimwe na rimwe rero hari igihe abantu bagomba kureba akavuga ngo iki kintu ndi gukora ntikiri gushyira izina ryanjyeho icyasha, cyangwa se wenda wowe no gushyirwa izina ryawe icyasha ntacyo bigutwaye, nta mbogamizi ubibonamo, ariko noneho biri gutukisha uwitwa umukozi w'Imana wese. Ese nabyo ntacyo bigutwaye? Kuba ibintu uri gukora biri gutuma umupasiteri wese uba mu Rwanda ari gutukwa. Reka nkubwire Evo, tubwizanye ukuri. Apotre Mutabazi ari ibintu navuze abantu bati Mutabazi ajati kavuze kuri politike na leta, ariko hari wigeze atuka abapasiteri bose. Byarebye Mutabazi wenyine ku giti cye. Mutabazi arivanga ku giti cye, kandi ngira ngo nigize kubona n'ikiganiro uwo Claude mwakoranye asa n'umuntu ugushinja ko oya biyabe niyo mbyibutse ndi kuvuga ko nabonye narebye YouTube n'abandi barayireba. Sinashatse kuvanga ibi. Yagaragaraga nk'ushaka kuguhugura ko wayobye. Of course. Sibyo se? Yahugura gusa. Yaranshinjije. Nicyo kintu cyagaragaye abantu batishimiye kumugura ntawe ari kubireba nabi. Gushinja nibyo byabaye ikibazo. Ariko ibyo tubisimbuka. Wenda gereka byite kuguhugura, wenda ashobora kuba atazi uburyo bahugura. Wenda ariko umuntu akaguhugura kubwira ngo uri kugumura abaturage mu Rwanda uziki cyari cyagiye hanwa n'amategeko, kugandisha abaturage cyangwa kubangisha ubutegetsi, akavuga yuko uri no gusuzugura Perezida wa Repubulika. Umuntu mu kiganiro ugushinja gusuzugura Perezida wa Repubulika muvandi ntago bari guhugura gusa, ahubwo ashobora kuba swat abikoza bigambiriye, cyangwa se muri we akaba yumva innocent nta kibazo kibirimo. Kuko hari abakozi b'Imana ubona bafite ikibazo cyo kumva ko umukozi w'Imana agomba kumva ko atemerewe kujya gukora ikiganiro agambiriye gutwika. Aho twagahurira nakubwira ngo nimvuga ibintu ndatwika, nje ndaza kugira ndabona ibi bintu dukwiriye kubivuga tugakemura iki kibazo mu mukumbi w'Imana. Nanavuga ngo wavuga ngo kuri biriya bintu ngo bifite trend ngo biri kuri hit, wari wabinyumvana. Nimba mitinze ndayitinga bitarebwa ntibirebwe, icyo si ikibazo, si n'intambara y'umukozi w'Imana. Noneho uribuka ko nakoze video ndavuga ngo si mfisigaye mfite gahunda na politike kutagira umukozi w'Imana mvuga mu mazina. Ariko wongeyeho ko uzavuga ariko hari n'ikindi kiganiro nakoze mbere n'ibigano bibiri nakoze. Ntanga itangazo n'isezerano nuko Imana itanga isezerano nanyo ntanga iryanjye, donc promesse nk'umugabo cyangwa nka apotre. Ndavuga ngo umuntu uzavuga mama kanaka, evangeliste kanaka, prophète kanaka, prophétesse kanaka akabavuga nabi, abasebye baserereza muri media, ari umukozi w'Imana. Naba ari umu YouTuber nzamureka, ariko nta umukozi w'Imana azagira na feri na Mutabazi. Ndabivuga. Cyo ndabyibuka cyane nanjye. Mbivugana nimbwirijwe n'umwuka w'Imana. Umwuka w'Imana ngaruka arambwa ngo none se kuri iki kibazo ko wavuze ko udashaka abasebanyiriza muri media uragikoraho. Nicyo gihe narabibonaga yuko harimo urengana n'abarenganya undi. Ndetse n'umuntu wese ufite ubwenge buzima pe yareba muri kesa akavuga ngo cyokoze uyu ararengana. Buriya abantu bajya bamenya no gutandukanya, nimba hari n'ikindi kintu muzirira wenda abwiriza uko udashaka akavuga ayidigira mini digi wumva atakabaye ayivuga, yigire kesi iri apana iri ukwayo. Ariko kuvuga ngo muri ya kesi bari kumuharabikamo ukabasha kuvuga uti umuntu ararengana. Iyo ufite ubwenge buzima umenya gutandukanya ibyo bintu bibiri. Aposa ari kuvuga ahantu ndi gukunda,
hari ibintu biri prive bitagomba kuba public. oya si no kuba hari public ikibazo na wagirana prive n'umuntu. ahubwo hari no kuba mfitanye ikibazo nawe nkawe ni ikintu kimwe hari no kuba bari kugusebya reka mfate urugero umuntu wo muri ADPR ashobora kuvuga makiyaje n'ikanzu na mini no gusiga inzara akabivuga uko numva rwose bidakwiye binajyanye nuko nge mbwiriza ahubwo ntoya rwose hari abantu yise yuko ari abapagani atari abapagani atuzaniye imyigishirize y'iwabo muri ADPR kandi ari kuri bose babireba hano kuri YouTube kuko yabivugiye public nkumva ntemeranya nabyo ariko ejo numuhagurukira ugatangira kumusesereza uvuga ibyo mu buriri bwe uvuga umuharabika njye Apotre Mutabazi sindareba ko yavuze iby'inyigisho z'iminwa no gusiga ndahaguruka gusimbukira vuga nti reka umuntu w'Imana iby'inyigisho atanga n'uburyo zitanga yakoraga ari kuvuga Imana ariko wowe hano kumusebya noneho nkomeza gusenga Imana kugira ngo Imana nk'umurongo wo kubicishamo step ya mbere nk'umuyobozi Imana impa ya step nakoze bwa bundi twatwicaye ari inyuma kubukora ubujyanama butabogamye budashyiramo n'amazina buri wese akiyumvira kandi akiyumva ku mugoroba nibwo nahamagawe na Poso Yomba ibirangira asanzwe yigira nanjye ndanisanzwe nyigira n'abantu bari baransanze barenga 10 bati mwabegereye mwabasanze mwabegereye wenda reka nkwereke message y'uyu mugoroba yaka kanya nako yaje mu rukerera ubwo nari maze gusenga mvuga nti kanegereza isaya ya ntuzi kwe ngo turebe ngo nimba Mutabazi hagurutse kuvuga kuri kibazo ndi uncomfortable deja no kubivuga uko simbikunda oya urege twase nakabaye ndi kuvuga ibindi nakabaye ndi kuvuga ijambo ry'Imana nakabaye ndi kuvuga ibyanditswe byera ariko byabaye ngombwa kandi inshingano zanjye sinazikweba ubu ngubu uje nka doctor uzanye nk'umuntu wabihereye autorité Imana ijya kuma ubwa Poso yarambwiye ngo nubona abandi ba Poso n'abandi bashumba n'abandi bakoze Imana batari gukora umuhamagaro wawo uko bikwiriye uzabahugura si ukwigereranya si ukwiremereza biranambangamiye mbona undi muntu wabikora utari ngewe nari kunezera ariko twese twararebereye abakozi b'Imana cyane cyane abafite aho Imana ibazamuye bagejeje abafite autorité runaka turarebera turabireba turagaya ariko none se ko biri kwangiza umukumbi ese ko bundi biri kushyira igitutsi ku itorero dukomeze turebere oya haraho bigera kavuga tahangaha ho nkanjye wabihawe nk'inshingano ngomba kugira icyo nkora uyu muntu yanyandikira arambwira ngo mwiriwe Apotre Mutabazi ari muri Canada sindavuga izina rye wenda atabishaka ko ntiyanyandikira ziko ndabivuga ngo mwiriwe Apotre Mutabazi ndumiwe kubona imyitwaro naho yakoze amakosa mu myandikire ndabisoma uko biri mwiriwe Apotre Mutabazi akabazo ndumiwe kubona imyitwaro y'abakozi b'Imana kuri social media kuntu mwazimye umuriro hagati yabo akabazo ariko buriya niba Apotre Yongwa afite umwuka wera ntabona ko Pastor Claude nge ndi gusoma ibyanditswe hano ntabwo ndeditinga yahungabanye ntimumbaze ibyanditse muri message ko sibyo bayanditse right baturimo tureba ntabona ko yahungabanye hagari by'uri guhimba mubabe hafi please kuko bariho basebya izina ry'Imana merci akadomo merci iyo ni message ubu mfitemo nka 50 zimeze gutya yego impamvu nyisomye nuko ariyo yanditse mu kinyamupfura cyinshi undi warakwandika bati mwarasaze murabiswe nuko mute bizwa bona byafashe indi shusho nese sinakubwira ibiri kumba nk'umunyamakuru wa Gikristo message ndi kwakira zivuga kuba pastor ibi ngibi rero nibyo bitumye mazina yangiritse Apotre haguruka mu izina ry'itorero mu izina ry'itorero mu izina rya Kristo atari ko nkunda gufungura intambara ku bantu ahubwo kuko ngira ishyaka ry'uyu murimo w'Imana Yesu yigeze yinjira ahantu afashe iminuzi ku mikora yibohekeranya avuga ati ishyaka rya data riranjya mu nda niko ibyanditswe bivuga arakubita iriya video nayisoye mvuga ngo ntanzi iminsi 3 mu mutima nubwo ntabibabwiye uri mu mwuka w'Imana ndamumenya kandi ubasha kugira impano yo kugenzura no kumenya ibintu araza kubona yuko mbatumweho kandi bahaye ubutumwa bukwiye
kwerega iyo umuntu w'Imana iyo umuntu avuze ibintu turutse ku mwuka w'Imana urabyumva niyo bidaturutse yitwikiraga cyayivugiraga urabyumva ku mugoroba siyasohotse hari kuwa gatandatu ku mugoroba ejo ku mugoroba urumva ko haciyemo umunsi umwe wonyine bose yongera amamagara arambwira ati ibintu biri kubibona ndabireba mbirebera kure ariko ndabibona ntabwo njya mbifungura ariko hari abantu hari abashumba bajya babifungura bakaza tukaganira ku byo mwavuze bakambwira mu ncamake nkabasha kumenya aho biva naho bigana ati se wowe uko ubireba utabererekeye cyangwa se ngo ubere tutari kuri kamera hari icyo unshinja muri iriya dosiye ariko akubaza ngo ukimbwira aho nakoze ikosa ambwira uko byatangiye ndamubwira icyo ukoze ikintu nakubwira nuko narebye nkabona uri victim muri iriya dosiye tubibaze nk'ikirego cy'urukiko mu rukiko uri victime urarengana ndaza kureka n'umushumba mu kanya avuga ariko nshaka gutangira uburyo byatangiye ndavuga ni wararenganye warasebejwe ugiye na RIB ntekereza yuko yagufata nka victime ariko singutumye RIB kuko na Bibiliya atari kitubwira mu murwa w'Ikorinto yavuga ngo muri mwe habuzemo umuntu w'umunyabwenge waca imanza ziri hagati yanyu ku buryo mujya kuburanira ku bisi ngo ariko se nanone ngo kumwe muri mwe ari uhuguza undi mukanarenganyana donc hari ukuntu bisobanura ngo ntimuzi ko Bibiliya ivuga ngo tuzacira imanza n'abamarayika waruzi ko ako gaciro akumva dufite agaciro ko kuzacira imanza abamarayika none se tunanirwe no guca urubanza rwa bene data babiri baconcomerana bamaraniye muri media kandi biraya duhaye authority ndavuga nti rero ni igihe gikwiye kureka gutinya no kwari ukuntu umuntu yadashaka kuvuga ku bintu avuga ngo hatagira tabivuga bakansimbukana tabivuga bakanzamukana ntiteranye ariko nanone iyo wahawe ubutware wahawe authority hari igihe biba ngombwa kuyikoreramo utarebye ngo ntiteranye noneho rero mbese uba wabariske teka ndamwumva twaganiye umwanya utari muto hari ikibazo namubaje gikomeye namubwiye ngo nubwo nemera kuri victime kandi ukaburengana message natanze warayumvise cyakiganira arambwira ngo nge n'umudamu twaricaye tuyumva kabiri dutangira turangiza ubwo urumva ko nabandi bagomba kwicarana n'abadamu babo nabo bakayumva kabiri batangira barangiza bararize ngende mvuze imvugo mvuze urese yayumvise umwe nimba yaricanye n'umudamu we bakumva ibya Apotre Mutabazi yavuze bagatangira video bakayirangiza bakayitangira bwa kabiri bakayirangiza dore ko na nimero y'umudamu we ndayigira we n'umudamu we bicaye baravuga ati Apotre Mutabazi hari icyo yatangaje bafite uko banzi bafite amavuta banziho iwe nagiyeyo bagituye harya hari hepfo nza no kujyayo batuye kuri kaburimbo ari Nyamirambo nagiye mu rugo rwabo kabiri mudamu we aradutekera aratugaburira hari n'igihe bigeze kumbwira ngo ndare ariko ndababwira nzarara ikindi gihe ndabyibuka yuko njya mu rugo rwa ruguru nasanze haparitse imodoka zirindwi mu gipangu ndabaza ariko Aposo isi modoka bandi borora amashyo wo korora imodoka ariko iyo mbonye umuntu asebye umuntu kubera imodoka yanjye igira umwotsi iyo ngiye kujya mu ntara nkodesha TXL uvandi nishyura 100 iyo rero umuntu ambwiye ngo umuntu abonetse muri TXL amezi 6 nta musasiba kwibonekamo niyo yaba atariye mitambari 100 bya buri munsi ahubwo n'umuherwe 100 uyu munsi 100 ejo kuba amezi 6 nangaye mu kwezi ni miliyoni 3 mu mezi 3 sumva atari 18 mu magambo make hari n'ibintu uvuga umuntu akumva yuko warengereye nimba umuntu afite n'umuntu mu TXL akayimarana amezi 6 nimba uvuga ngo avuga kari yatariye nyirayo akabayaza kumbwira ati ibyo bintu wivuga kari yabatari yawe yinsubiza uko bicecene nagira ngo tujye dusesengura ibintu kuko nta muntu ngamije kuvuga nabi ahubwo nshatse kuvuga ngo ese ibintu uyu muntu yavuze arabona ari mukure ese ntabona ko yarakwiye gusaba imbabazi mu kiganiro nshyiramo inama zishoboka basaba imbabazi bagaragare muri media basaba imbabazi ngiye kubona mbona intambwe yagezweho abantu banzi baravuga ati yewe ya nama wagiye manza bayumvishe nabonye ku rugendo basabye imbabazi rero ndamubaza baza Poso waganiye n'umudamu mwumvishe ikiganiro mwagitangiye murakirangiza inshuro ebyiri kuko hari naho nanagerageje kumubwira
arambwira ati numvishe inama watugiriye niyo ngiye gukurikiza ko nari mubajije nti uri migambi ki muri iyi ntambara ugiye gukurikiza yiye ntambwe yego bagusabye imbabazi kandi numvisha yuko imbabazi wazigusabye yazihakanye yazigaramye ari ikintu cyo kwibazwa umuntu ni gute yasabye imbabazi ku mugoroba wo kwa gatanu mu rukero rwo kwa gatandatu akaza gusesa za mbabazi ese ubwo hagati aho hari ikintu wenda bakoze gisesa izo mbabazi we nawe ngo hagati aho rero twagwanye ko atazongera kumvuga nanjye simuvuge none yabirenze haramvuga ntaho byabaye donc urabona ko ni cya kintu cyo vuga ngo ndashaka kuboneka mu nkuru zishyushye byanga bikunda aramutse ari iyo impamvu yabimuteye rero byaba atari ibintu bikwiriye umukozi w'Imana ntago ari ikintu cyiza kuko nyuma y'imbabazi bagombaga gukomeza ndetse rwose buri wese akirinda kuvuga ku wundi mu byo avuga no mu ngero atanga hajyana no bimubaza agakwepa bati icyo kibazo twaragikemuye so mu by'ukuri rero mubaje ati uri migambi ki numve nimba nawe agiye guhaguruka gahangana kandi namugira inama yo guceceka urabona ko ari naho natinze kuri we ndavuga nabanza anyorohera ceceke mbese apostle nabanza mbabarire muri ya diru muri ya diskuru ajya aboneka abwiriza aboneka hanura aboneka idigira imini diga ariko ibindi ibibazo bafitanye aceceke ikindi cyo koze hari yatumuriye inyuma abakozi b'Imana bose b'u Rwanda hari abazi ukuri n'abari mu mwuka w'Imana ibyahanganamo n'umupfumu byo ntago tubirwanya turabyemera nimba ari n'ubupfumu bujyana n'umuco wa Kinyarwanda ntago bugendera hejuru y'amazi cyangwa se ngo bubeshye ko bwagendeye hejuru kuko urabona hari ahantu uriya mugabo yarakoze mu jisho itorero umuntu arifashe aravuze ati ngendera ku rutaro nimba barakoze montage urutaro atarugendeyeho nabyo buriya umuntu hari ibintu biba bigaragaza ko atanarugendeyeho burya umuntu ari kugenda ku rutaro imbaraga bazifite za nyazo kugenda agiye ikibungo barambwira bati umuntu ujya kubona ukabona agashuru karazamutse ukabona aciyeho yari nijoro ubona haje ibintu bimeze nk'amatara nta mashanyarazi amure ku gace ivumbi rigatumuka ubwo umuntu abagiye kumanuka ku rutaro uriya rero we ni umutekinitsi ese ni umunyamitwe hakoze umupfumu ushaho ugira YouTube channel none zuko bizavuzi ba gakondo mbese hari ibintu rero ukabona ko umuntu ari umuteguzi ni umuntu uzi gutegura si n'umupfumu noneho rero umuntu arateguye azamuye urutaro tuti wenda yiganye abarozi b'ikibungo ibyo nta kibazo tubifiteho ariko yiganye Meniyanse Kristo abapasiteri turarebera ari gupirata ibitangaza by'umwami ari gupirata ibitangaza bya Yesu bwa mbere atinzanya amafi arayaranguye arayaguza amafaranga ntaga yabuze ko bira bintu ese banje kugenda hejuru y'amazi abonye bitafatitse ati buriya ntago bambonye neza reka ntubure zane n'amafi hari umunsi yari kuvuga ngo yafashe imigati 3 n'amafi 5 ngo haza abantu 3,000 yari kubabona kinishyano yari kubabona Apostle ngo arahagurutse ishyaka ry'Imana rimuteye kuvuga ati njewe sinemeranya n'ibi bintu arabanje aramugaragaje ko uyu muntu abeshye Apostle yansobanuriye kunge bafite ibintu byinshi ndi gukurikirana bitandukanye ku buryo yashanucira muri make arangije ati mbitangiye nibwo nagiye kubona mbona abantu barampagurukanye ati kuri uru ruhande umuntu wavugaga ati ndatwika Sarongo mbona arampindukiranye ati nasangiye nawe itasi y'icyayi ngomba kumuvugira yuko ari umuvuzi wa gakondo umuvuzi wa gakondo uvuga ko yagiye ku rutaro umuvuzi wa gakondo uvuga yuko Apostle utararenga aho ngaho nirinze guca mu ijambo umuvuzi wa gakondo uvuga ngo yafata pasteur akamugagaza uretse gato urabona atarimo ikibazo yitwa iki bibiri byita iki iyo umuntu witwa umukozi w'Imana yariye ibintu byo mu ndaro yari ibintu byo mu ndaro yitwa iki yita kurya intonorano babyita kurya intonorano ni iki kintu umukozi w'Imana Daniel yakoze ageze ibwami yakoze iki we na Paulo yaravuze ngo uyanze kwiyandurisha ibyo kurya by'ibwami na Paulo yaravuze ngo sinarya inyama zaterekerejwe kubera yuko uriya muntu wabireba byagusha kwizera kwe none wowe wicanye n'umupfumu unabise mu itangazamakuru uti twicaranye ubwo ndi kugerageza hano kuvuga ngo bari abantu bashaka ko abakozi b'Imana ariko bakaba hari ibintu bagiye bavuga birimo amakosa batigeze babasha ku yego bishobora gutuma babona neza ko barengera babona yuko ikindi kintu bakoze bitari bikwiye gukorwa noneho arakomeza ariko nihutisha kugira ngo tuduse n'abakora ikiganiro cyihuta cyane ntanga itangazo
ariko tubanje gusesengura ibintu byavuzwe tutatatse abantu ahubwo twatatse ibyo bavuze nuko ataka amagambo yavuzwe kuko tugiye kwataka abantu ari nayo yatumye abantu batohereza message bavuga ngo mbega nuko muri kuko ibindi byo tubitse ni byinshi kuko ndaza kubabwira n'ingamba mfite kuko nibirenga ahangaha hari ikindi nzakora nk'umuyobozi ntago nzakomeza kurebera kandi ntabwo nzakomeza kuvuga kuri YouTube gusa nk'umuyobozi nzafata umwanzuro nk'umuyobozi kandi udaha agaciro ubuyobozi bwanjye icyo gihe azabona ubwari bwo utazi autorite cyangwa se na power Apostle Mutabazi afite muri iki gihugu cy'u Rwanda icyo gihe azayibona azabona ko hari cyangwa se hari power iri spiritual hari na power yindi afite ishobora gutuma hari umuntu ucecekesha igihe biri ngombwa akaceceka. Apostle ngo arambwira ati ngi umwanzuro nafashe n'umudamu wanjye nuko duceceka ariko nubwo yabimbwiraga ku rundi ruhande nkibaza umuntu niba bari kumwataka yacecetse ntaraba arimo none asanzwe ari we victim kuko tubwizanyije ukuri kankubaze uri umunyamakuru muri iriya situation ubona ari ndurengana Yongo yararenganye nanjye Apostle Mutabazi mbona Yongo yararenganye wowe nk'umushumba ubona ari nde warenganye icyambere kagiye mbabwira icyambere we avuga ubona ari nde warenganye nimba umuntu w'umukozi w'Imana hanganye n'umupfumu sibyo ukaza uri umukozi w'Imana ukavugira umupfumu mbere na mbere mu ijuru imbere y'Imana uragawe imbere y'Imana umupfumu yaba ari mukuri ariko reka mabwire umunsi umwe Sawuli yarifashe ngo ajya gushikisha Samweli kansoza ko navugaga nabwiye Yongo ndamubwira ni ubwo wafashe umwanzuro ukurikije ikiganiro n'inama nabagiriye ugafata umwanzuro wo guceceka kandi tubwizanye ukuri Yongo ibitangaza yakoreshwe muri iki gihugu Yongwe kuri ADPR mu Gakinjiro arazwi ibyo yahanuye nabo yahesheje umugisha abana bashakwa bashaka bihamya birahari Yongwe muri Horebo Yongwe mu butayu azwiho ngo ubutayu bwa Yongwe cyangwa se ngo ubuvumo bwa Yongwe Yongo wamwumvisha utaramumenya Yongo nasenze mu butayu ngasanga ubutayu bwitwa kwa Yongwe Yongo nagiye mu buvumo bakamubwira ngo hani kwa Yongwe ntaramubona nongeye kumubona umunsi umwe ngiye guhura na Joel biyobokamana nibwo bwa mbere nahuye na Yongo nsanga yagiye guha ikiganiro umugabo bita Yongo ngeze mu rugo rwa Yongo mbona ko ari umukozi w'Imana n'ubu ngubu nibwo bwa mbere twahuye icyo gihe baratugaburiye Yongo turasenga Joel biyobokamana azatanga ubwo buhamya Yongo arahanura Yongo arondora ibintu bizima bayovuga ndi wa mugabo ni umukozi w'Imana dutawuri kumbwira uti mbonye umuhanuzi urebayo niko twatakiye ari kumbwira hanyuma kandi uyu mugabo yemera abahanuzi bake uyu mugabo yemera abahanuzi bake kuko twakuranye ku Gasambi buryo wabaye ku Gasambi umuntu agutuburira nta muntu Imana yampaye umwuka w'ubugenzuzi iyo gitangira guhanura uvangiye umwuka w'Imana kuko uwo mwuka Imana yaguhaye ndaza nkasubiremo rero nibwo nabwiye ngo ndamugana ubwo unyemereye hari amavuta nkuziho nubaha hari izina ufite muri iki gihugu kuko ibyo mbivuze tubivuze kuri Yongwe wowe kuba mu itangazamakuru hari ubuhamya bubiri cyangwa butatu ufite bari abandi babiri cyane cyane ko mfate Korode umuntu yahanuriye bigasohora umuntu yahesheje umwana yari yamubuze umuntu yasengeye yarageje imyaka 40 agashako hari ubwo buhamya waba ufite ngo tubushingireho uracecetse kuko ntabwo uzi tugiye kuri ruhande wenda kubaza ahubwo nanjye nkubaze kuko urabufite ndaza kurikiza ikindi kibazo hari content yakoze wumvirimo amavuta n'ijambo rizamura abantu mu bindi bihe byo gusenga nimugoroba oya gukwiye kugira ngo nabyo bitubwiye tujye tureba ibintu none nge nkavuga ngo ese ubwami bw'Imana buhindutse ubwami butagira kivugira butagira kiyobozi butagira ubuyobozi ku buryo umuntu twagereranya na private cyangwa na sergeant asigaye yurira general cyangwa se kano colonel cyangwa se wenda major da cyangwa se tuvuge captain yurira na sergeant ariko ngo ntago caporal ntiyuriya sergeant so mu byukuri aho nashatse kuvuga ngo niyo bibari ibindi ubuhamya tuzi kuri Apostle Yongwe ibikorwa yakoreshejwe n'umurimo yakoreshejwe n'izina afite ntago ari ibintu wakiniramo nguze kuvuga ibintu dodekanya ubyegeranya hari ahantu bararengereye kandi hari ahantu naho ibyo bari kuvuga byari kuba ari kuri 100% Syria nzira bicishwamo nakubwiye ngo siba bagombaga kubivuga nakubwiye ngo iki gihugu kirimo abapfumu benshi mfite dossier bagombaga guhaguruka bakavugira umupfumu mwene wabo ariko niba abakozi b'Imana bagiye kuvugira umupfumu iki ntabwo bagomba kwinjira mu buzima bwa Apostle Yongwe buri personal ngo bavuga hagura igikombe n'amafaranga yakishyuye naho yakuye ajya kukishyura bavuga imyambaro ntago ibyo byabarebaga yatanze ubuhamya avuga ko Imana yamugiriye neza yanabutanze avuga ko inzara yigeze imwica mu magambo make ni iki Yongwe atavuze kigaragaza aho Imana yamuvanye kandi ivuze aho Imana yakuvanye igomba no garagaza kugejeje ese ubundi
so mu by'ukuri rero atabaye ari umukozi w'Imana ariko wenda simbaciye mu ijambo ninde muntu wakwemera kwisuzuguza akavuga yuko yabaye mayibobo utari umukozi w'Imana rero nimba ari kuvuga imyambaro yambaye ko wabaye mayibobo birimo agaciro ari kubwira abantu ati nabaye uriye ariko murebe aho Imana ingejeje murebe imodoka ndi kugendamo hari aho Imana ingejeje kandi nzikaza atakura kwivuga bitindaho nimba hari abantu natangira ubuhamya hari n'igihe twaturi kumwe mu kiganiro nshatse gukomoza ku modoka mbona ashatse kubisa mbese ko tubirenga bitambona kadakunda ko bivugwaho rero abantu bakunda kumugaragaza nk'umuntu byirata bafite ikindi kibazo reka dusome muri Bibiliya dukora akadeba gatoya ntange umwanzuro w'uko umwuka w'Imana ari kunyobora ngomba gukemura iki kibazo kuko ni ngiye wahaye kugikemura umuntu uzumva ntafite autorité yo kugikemura ubwo nta kibazo ubwo nawe hari uko abyumva hari n'igihe umuntu aba umuyobozi w'igihugu runaka ukumva hari undi uvuze ati nge sinemera yuko uriya muyobozi ari we uyobora kiriya gihugu ibyo ni ibintu bisanzwe ni ibintu bimenyerewe kandi ibyo ntibikuraho yuko uyobora agomba kuyobora ndasoma hano mu rwa kabiri rw'Abikorinto ndasoma 30 muri Bibiliya duhite tuvuga akaganiro nawe udusesengurireho gatoya ariko utasesereza umbabarire rwose wibuke nyine ko turi kuvuga ku mukozi w'Imana n'abakozi b'Imana n'umurimo w'Imana urwa kabiri rw'Abikorinto igice cya 12:20 handitse ngo kuko ntinya yuko ubwo nzaza ahari nzasanga mumeze uko ntashaka nanjye mugasanga ameze uko mudashaka muri bire cyongereza yavuze ngo nanjye ikibazo mufite nkagikemura uburyo mwumva mutishimiye kandi ndatinya yuko uwo ni Paulo bivuga ahari hazabaho intonganya n'ishyari n'umujinya no kwirema ibice no gusebanya no kunegurirana mu byongorerano no kwihimbariza ubusa no kuvurungana aya magambo ndayavuga akantu gato Imana yambwiye urwandiko rwa mbere rwa Petero ibice 2:1 haravuga ngo nuko mwiyambura igomwa ryose n'uburiganya bwose n'uburyarya n'ishyari no gusebanya kose gusebanya kose mushumba Imana ikurinde gusebanya hano Imana imbabarire rwose nabindinde ntawe ngambira gusebanya gusebanya kose si kwiza Paulo aba bantu yabwiraga abeshi si bari n'abakozi b'Imana bari Abakorinto abo yavuga ngo mwe mbafata ngo nk'abakamere ngo umwe avuga ngo ndi wa Paulo ndi ngo ndi wa Paulo aravuga ati nakabe mbafata nk'abantu bakoze mu mwuka ariko ndacyabagaburira ibyo kurya by'amata kubera ko muracyari abana mu mwuka muracyari impinja mumeze nk'impinja zivutse vuba nibo yavuze ngo uri Petero avuga ngo mwinde gusebanya kose ariko na Paulo yari yabivuze ngo ibintu byo kunegurana no gusebanya iri jambo ribita gusebanya na hantu mwapotre wese agomba guhaguruka yabona abakozi Imana binjiye mu murongo bita gusebanya no kunegurirana mu byongorerano no kwihimbariza ubusa nakubwiye ko hari umuntu ugira gutya washaka ibintu yakoreshejwe washakira ubuhamya ukabibura washaka abo yahanuriye ukababura washaka abo yasengeye bakabona abana bari batakibya ukababura ibi bintu twango rero uyu muntu ari kwihimbariza ubusa n'imivurungano kuvurungana kuvuyanga Timoteyo wa mbere ariho dusoreje mu buryo bwo gusoma tugasesengura tukubita tubangura ducunguza uburyo umwete urwa mbere rwa Timoteyo ibice 5:19 haravuga ngo ntukemere wone Paulo wabwiraga Timoteyo aramwanga ngo ntukemere ikirego ku mukuru tandwe yamubwiraga abashumba ikintu gitangaje yamubwiraga abakuru b'itore kuko Timoteyo niwe wari umushumba none ari kumubwira ya komite nyobozi aramwanga ngo ntukemere ikirego ku mukuru w'itorero hatari abagabo babiri cyangwa batatu hasi arakomeza aravuga ngo kandi nubona uwakosheje muri abo bakuru b'itore uzamuhanura imbere ya bose kugira ngo bose batinye tugiye kuvuga ariko nashaka ngo tugaruke kuri jambo intonganya baratonganye ishyari hari ryo wabonye irimo n'umujinya hari wabonanye umujinya mwinshi cyane kwirema ibice bagafata igice cya Sarongo abandi bagafata igice kwiremeye ibice gusebanya no kunegurirana mu byongorerano oyaje ari byo byose wagusebereje ka burubanda hano ntago tubiri yaje nimba Paulo arwanya umuntu unegura undi mu byongorerano yashyigikira unegura undi kuri YouTube we
Paulo yageze aho avuga ngo ntimukananigurane mu masaro y'iwanyu. Umukozi w'Imana agomba kugera ku rwego atanegura undi mukozi w'Imana naho baba bari. Wibuka ibintu Miriyamu na Aroni bakoze ku by'abagenzi. None sayize ngo si wo mujyo barimo. Miriyamu na Aroni ariko mbabarira ya mukozi w'Imana ndabizi ntago turavuga izina rye ntago yabidutumye gutangaza. Ntawe rwose. Ijuru riri gutangaza iki kuri uyu mugabo bita Korona. Ngo ndashaka ikintu kitaducika. Mbere yuko wenda za kugera aho hantu nge narayisenga. Ngo nari nzi ko ndibuze hano hantu. Ndavuga nti Uwiteka uri mwiza. Ntago ndi igitangaza kuri aba bantu bose bari kuvuga aya magambo. Nta nubwo ndi udasanzwe ariko ni wowe ujya uhindura umuntu udasanzwe kubw'imbaraga zawe. Hallelujah. Wadushoyemo ibyawe udushyira ku ikosi. Ndagira nkubwira ko nta muntu ujya ukorera Imana itamukize ku ikosi. Irabanza kwigisha yangiza gushakira umuntu ikamuhemba akakwigisha. Akanakwigisha uwo muntu. Umva. Byaba ari ibintu birindwi. Ndavuga ngo ni ibiki ese aba bantu ni ikiye gihamya uri bumbe kinyereka umuntu ndibuze kuvuga yuko afite ukuri cyangwa ni ntago. Ndimo sohoka iwanjye umukozi w'Imana arampamagara ati waje tugasenga ko ndi mu butayi wawe ku rusengero. Uriya muhanuzi ndamwemera. Uribuka ko yagwanuriye za ntebe zikaza mu cyumweru kimwe. Mwarakubitanya ko ati haje intebe rwose. Naho Imana yazicishije bankurikiye. Barabizi ko nabibabwiye. Sinjya mbeshya. Nabwiye ndi dore ibi bintu umukozi. Ni umukozi w'Imana waje abihanuye nta cyumweru kirashira. Rwose. Aravuga ati haje intebe zitari. Arangije arambwira ati harimo umukozi w'Imana umwe. Urimo urahara bikundi. Ariko natarekera aho ngaho. Natarekera aho biragenda bite. Nicyo nge nshaka abantu bamenya. Ariko Imana ndanayikunda. Hagarije uwo muntu uri guharabika Imana yatangaje. Yambwiye ngo reka mpanure ejo bundi nibiramuka bisohoye uzajye kuri YouTube uvuga ko ari umuhanuzi hano. Ese undi yakuvugisha ari yari kurya bure yari mu butayasenga. Yari mu butayasenga. Aho ngaho kurusengero. Abantu babyumva atagira ngo yarenze ku mategeko. Urusengero uyu mugabo ashumbye rufite akantu k'ubutayi imbere y'urusengero. Karemewe na leta ntago ari akantu katemewe. Yarahagaze mu butayi umuhanuzi w'Imana asenga. Yampamagaye ati ngwino dusenga. Ati ngwino dusenga. Ndamubwira nti ahantu mu gihe ukiyengiye nicyo bikoze mu masaha nimugoroba nshobora kuza kuboneka n'ubugira. Arambwira ati uwo mukozi w'Imana urimo hararika. Na audio ntago ari ibintu uri guhimba. Ntago ndi kubihimba. Nabiverifie abantu bazi Mutabazi ko ntakurikira arambwira ngo na verifie ko ibyo bintu ari kuvuga ari ukuri. Afite audio ubwo buhanuzi busohoka. Ibyo yambwiye biri hano muri audio. Ariko iraza wenda turaza kuza. We nabyumvise numvishe ko ari amuka ikenewe irahari. Ariko reka icyo wahimba ubu nabimenya ko nabumvishe ubwo buhanuzi. Reka mbabwire ikintu. Iyo audio nta buryo twabibisa abantu. Oya byadutinza twatinze reka tuvuge. Mwe namuzashyiramo muri editing reka tugukomeze tuvuge. Abadukurikiye ndi bayikenera bazabishyire muri comment. Cyangwa se mwe muraza guhitamo. Nta kibazo. Ariko reka mbabwire ikintu kimwe. Naritegereje neza. Umuhanuzi w'Imana ati hari muri gusebya undi ni wari ugeze. Ariko nanjye ubwanjye wongere ntunagabanye ku by'umuhanuzi w'Imana yavuze. Nanjye ubwanjye ndebye ndavuga okay ni Imana nari nasabye ikimenyetso. Nishimye kuvugana nanjye iciye muri gihe. Ishimye kohereza undi muntu kugira ngo ahari wenda haza gukeka ko ari amarangamutima yanjye. Kuko harimo abantu bajya bahanura iki amarangamutima yabo. Bitewe nuko umuntu mwarakaranyije agavuga ubwo mwanze n'Uwiteka yagize gute yamwanze ariko ntaho bihuriye. Arambwira ati umukozi w'Imana umwe arimo ararengana yakoreye Imana. Umuntu yambwiye nabyumvise. Ndavuga nti wenda wasanga nawe afite amakosa. Arambwira ngo naho yayagira yakoreye Imana muri iyi dossier naho yayagira. Kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo Uwiteka ntagakiranirwa ngo yibagirwe imirimo. Nukuvuga ngo Uwiteka yibagiye imirimo yaba yakiraniwe. Yaba yakiraniwe. Ariko zikabantu bajya bakina. Ngewe imirimo umuntu uri gusebya umuntu ufite imirimo yakoze we nta yaragira. Ari gushinja Uwiteka gukiranirwa. Hari gusebanya numvishije hazamo ibiciro by'amafaranga ngo kanaka cy'amafaranga ngo niko abantu bambwiye. Ariko ndagira ngo nkubwire ko ayo makuru nubwo ntafitiye gihamya ariko nawe ari kuyaca ariko ari mu murimo. Ari mu murimo. Kandi arasenga abantu bakabohoka. Wakoze iki? Ubu njyaho ngaho reka nkubwire sinavuze yuko sinabanje kwisobanura bata Apotre Mutabazi arazwi ariko reka Pasteur Placide abibwira. None se njyaho ngaho mvuge yuko Apotre Mutabazi reka muca amazi icyamwubakiye izina ni Imana. Nimbanze nyubake. Ngewe ndacyubaha. Nimbanze nyubake. Hanyuma mu mafuti yaba ari gukora ngewe ubwanjye ndafitiye ukuri kuko hari ibintu byose abantu batangaza abari rumazi. Ibigambo numvishije umuntu ambwira ngo ariko no hari n'ikiganiro nabyumvishijemo ngo hari gerega ngo abari amakuru ngo bawumvise mbabari urangiza ubuhanuzi neza. Ubuhanuzi wabuvangiye wazanye muri interpretation zawe bwavugaga ngo iki textual bwavugaga ngo umwe muri bo nakomeza kwikorerereza
kwikorereza umukozi w'Imana. ubwo reka nge interprete ashyiremo izina atashyizemo Oya, umwe muri bo ni Claude nge mbishyizemo kuvuga ndaza kwishyira amazina we ntago bivuze ni nge ubivuze azarwara indwara bita diabete. Claude nakomeza guharasinga Yongwe azarwara indwara bita diabete Narangiza senge abone ntikize. Narangiza Claude asenge abone iyo diabete ntikize azagwa. Ngo nabone iyo diabete idakize Claude azagwa. Nuko yambwiye ntago ari igihe wabihanuye. Ariko yongeyemo ngo nibindi birwara yavuze ngo diabete n'ibindi birwara bishamikiye kuri diabete yamaze ibirwara indwara zibwiriza. Donc nakomeza gusebya umukozi w'Imana yego azarwara diabete atejwe n'Uwiteka n'ibindi birwara birwarwa n'abapagani. iyo dio ndayifite ngo kandi ngo bimugeze kure ageraho yiheba ajye no kwibyeri kugira ngo abone ibitotsi. Ibyo byo kubona ibitotsi ubwo nijye byongeremo kugira ngo ntavangire ariko ubwo ndiyumvisha ko nk'umuntu wanarize yaba ari gushaka ibitotsi kuko yamaze guhangayika. Ariko abantu batwumva mwumve ko nitumwifuriza ibintu ahubwo twe turasenga ngo bihagarare. Ariko ikibazo guhagarara kwabyo nuko areka agahagarika guharasinga no gusebya no gusereza. Yenda abadukurikiye baraza kwibaza ngo kuki mutamushatse mukabimubwira. Ndagira ngo nkubwire ngo aho intambara yatangiriye ni nahisorezwa cyangwa ntago ari uko twabura nimero zo tumuhamagare. Ariko ndagira ngo mvuge ngo Uwiteka icyo abivuzeho aciye mu wundi muntu utari no kuvuga ngo ararya hiti. Oya nta hiti ashaka kuko nta nubwo ageze yivuga izina. Ariko yambwiye ngo ni icyo Uwiteka ambwiye. Umukozi w'Imana ntago nakubwiye izina yaravuye ngo ntunarivwe nabyumvise yanze kurivuga. Yavuze ati simbe kujya kuri cano ati bazamenya ko pasiteri kanaka yahanuraga. Rero reka mbabwize ukuri iyo abashaka hiti ariko ati ubivuge ko ndi umuhanuzi ukaze ntago ariko byagiye. Reka mbabwire wenda mbaje kujya jewe nkimara kubona ibi bintu birimo biraba ibi bintu kuntu babibonye. Ariko reka manze nkuvugeho gatoya. Abantu bakurikiye umuntu n'umukozi w'Imana nubwo yabanje kurwanwa no kutemerwa ariko nge ndamwemera. Ndibuka umunsi umwe ahantu twari turi Imana imuvuga y'impano ntarumva iyivuga ku wundi muntu ariko mu Rwanda nanjye ubwanye ntariyumvaho. Imana yaramubwiye ngo hari ibintu ujye utekereza ngo ukibeshya yuko ari ibintu uri kwishyiramo cyangwa se uri kwangira umuntu ubusa ngo ariko ibyo bintu biba biturutse kuri ngewe. Urakibuka Imana ikikubwira ndakikwibukije. Uribuka ibintu bya masharene bizamuka n'umugabo. Uyu mugabo yarambwiye ati ngewe uriya mugabo namukubise ijisho mbona ari umuteguzi hatari uriya mama bari kurengana. Ko nibutse iyo mpano Imana yamuvuzeho ashobora kuza agasanga muri gushyamirana muri babiri akakubwira ati uyu muntu nubwo yari ari kwigira ndi mwiza ni indyarya kabombo uyu mugabo afite iyo mpano. Avuga ati ngewe uyu mugabo namubonye mbona n'umuteguzi ntago ariyo content yatuzanye. Ariko akibivuga nanjye byanteye gusubira inyuma ntangira kwanariza. Ndavuga ni uyu mugabo kuva hari umuntu kuko abantu bose bari kureba bakamugira mwiza. Media yose yari yamufashe mu gihe mutagatifu. Uyu mugabo aravuga ati nge nkimureba umwuka ndimo yanyeretse ko irayensa neva pa. Iyo ni impano Imana yamuvuze aramuga ngo uko yajyaga bigira akagira ngo ni ikibazo afite. Imana amuga ati iyo ni impano nguhaye yo kureba abantu bafite utuntu bahisha inyuma n'utuntu tw'utujyangiri ukabigira muri wowe impano yo kugenzura. Rero tugeze kuri iyi case nabwo impamvu nanavuze ngo tukujyane mu kiganiro ngiye birabiganiro byose sinabifunguye sinabibonera umwanya pe. Ariko bike nagiye mfungura ngo iminota 10 twatuntu twimbere two muri intro burya akenshi wumva byinshi. Uyu mugabo we buri kiganiro yagifungura kirangiza bakoreye ahantu hose kuva intambara yabo yatangiye. Tubwire mwigisha tubwire ubundi urwo rugamba atanganye na rwo none ni ibiki wabonye ku bantu bahagurukije gusebanya. Ora tubureba tuduce muri ijambo utubwire ibintu byaba byaravuzwe ubonamo intonganya ubo utubwire ibyo wabarabonyemo ishyari ko wambwiye uti ahubwo yakabaye umufana rira nishyara afite umuntu umbwira aho ubona umujinya umbwira aho ubona kwirema ibice umbwira aho ubona gusebanya umbwira aho ubona kunegurana mu byongorano cyangwa se no kwihimbariza ubusa no kuvurungana. Ariko naratangaye mbonye umuntu wivuguruza buriya mu buzima bwanjye nimba ari ikintu ntinyi. Niyo mpamvu abantu hari umuntu ugeze kumbwira ngo ariko ngo Pastor Placide ngo ikoze ibiganiro ngo ntago bigira views nyinshi. Ndavuga nshatse gutwika natwika nkuko abandi batwika ariko kugira ngo zazamukire muri biriya bintu Uwiteka Imana zanyicaze kugasamba igihe kiwe nikigera kiwe zemera nzamu. Ariko reka mbabwire ni gute umuntu avuga ngo ngiye kuvuga neruye
nakundwa nakwangwa n'ubundi aho ndyama ni hahandi n'ubundi aho nzasengera ni hahandi ariko reka mvuge ngo ikintu kimwe napingiye umukozi w'Imana umwe nukugira ngo wagurukire umuntu muvuge nabi nurangiza ugendere ku byo agenderaho mu magambo make abakikuyoboye nubwo butabizi ibyo ushatse kuvuga iki mwigisha hadutse umugabo umwe azavuga ngo I dig rimini dig reka mbyerure bishyira ahantu hagaragara none gukira ni nona nona yavugaga ko I dig rimini dig yishyize mu kinyarwanda aricyo bisobanura gukira ni nona undi nawe azavuga yuko I dig rimini dig nta mani yirimo azavuga yuko pièce de rechange just now agitangira ntabwo yabonye genda umuntu wanariza ibintu ubu ngubu iki kiganiro cyose nanjye uganzicara nkirebe vuga ntanga twarakotoye hasiho nuko nteye buri wese agira uko ateye hano ndangiye kuvuga ariko uyu aravuga ati pièce de rechange ni nona kijambo nona harigarutsemo naranaguhamagaye ndabikubwira urambwira uti ariko umuntu yemereye kuvuga ibyo ashaka ndavuga ariko oya nimba wiyemeje yuko urwanya niba urwanya wese wigendera ku byo mvuga bivuze ngo ngewe icyo nese mbona mbere yuko nkurikira ibintu byose narwanya umupfumu wowe ukandwanirira nawe ukamurwanirira aho nese mbona yuko uyu mugabo nubwo arwanya uriya suko atamwemera ahubwo amutishyari ni bya bindi uvuga ngo ubuze icyo agaye inka ahubwo ni ishyari ubwo hariho abantu bafite umwuka wo kuvuga ngo nimba mbonye yuko ntabonye ibyo uriya afite tugabane n'ibyanga bigere gute bimeneke nge niyo stili ya ariko ikibazo cy'imodoka we niwe wumvishe video cyase cy'imodoka kigaruka buri munsi giteye gitangira gute ubu ese naho hari mishyari harimo ukuri bimeze urumva uko nagiye mbikurikirana bavugaga yego bavuga yuko apotre uriya apotre agaragaza cyane imodoka ariko nkibaza ngikizwa Imana yarambwiye ngo uzataga ubuhamya abari ibintu bivuze ngo aho nsanze umuntu wese atanga ubuhamya sinshobora kumurwanya kuko nzi ko Imana igibisaba umuntu ngatanga ubuhamya hari n'uwo numvishe nimugoroba bavuga ngo ni gute umuntu yicaraga akavuga amazi atunze n'imodoka atunze ngo ese ngo bizamarira iki ngo abazifite ari nyinshi ariko uyu ngo ari kuvuga ko yayitunze atari muri liste y'abazayitunga ari kugaragaza imbaraga z'Imana yimuhaye sibyo niba umuntu ahagurutse akavuga ngo Imana igikura umuntu mu mayibobo ikamuhindura umuntu ukomeye kuko akaba akomeye inzira byaciyemo ntibitureba icyo tureba nuko umuntu bamuzi ari mayibobo uyu munsi bakaba bamuzi nk'umuntu ukorera Imana sibyo kandi bakaba bamubona atwaye imodoka nziza reka mbabwize ukuri ahangaha ndi nta modoka ngira ubu ni ukuri kwanjye nta nzugi bese wumve utagira oya baza wumve reka nivuge igihe ubwanjye no kwishyura inzara igihe bingora icya kabiri mbonye yo gukodesha imodoka byibuze icyumweru ya ni gute utambwira ko natabara ni gute utavuga ko utatabawe ubundi kuki se ntabivuga kandi kuko ubu no ntabirandisha ejo nibiramuka sinkiza ariko ubu ngewe kugenda kuri moto nishimye ubusa ninjya hano navuga ningenda kuri moto uzavuga ngo hari abantu kugira ngo bamenye ko bishoboka ko umuntu yagera gute yagenda kuri moto nge rero mu magambo make reka nkubwiza ukuri nkurikiranye biriya bintu byose nasanze umugabo yarahagurutse Imana iramukoresha imaze kumukoresha abandi bantu baterwa n'umwuka Satani arabinjirira arabakoresha barabiyobirwa ntibabimenye kuko urumva reka nkwereka cyane umva mushumba hari umuhanuzi twavuganye turi kuvugana arambwira ati ndi kubona harimo umugabo ntabwo yavuze uwo ari we nako yamubwiye ko simubabwiye ati bigaragara yuko arimo umwuka wa Satani wamwadutseho kugira ngo asenye umurimo mu Rwanda hose itorero uwo mugabo kuko tutabivuze turi muri Meniance ngerageza kubyoroshya ndavuga ni wasanga bivuze nkawe kanarize soma comment zo kwisezerana no kuyoboka Imana ibiganiro bicaho hari umuntu wanditse ngo abakozi b'Imana bo mu Rwanda turababonye muzagende base muzagende mujye kureba Papa Sava abigishe gukina filime kuko muzi gukina iki comedy can you imagine umuntu Imana yahamagaye ikamuhamagarika mu ijambo basigaye bamwita umukomedi kandi icyo gihe uvuze ngo abakozi b'Imana bo mu Rwanda na bamwe bariya bavuga ko bemera bari kubaseberezamo erega reka nkubwize ukuri niba wiyemeje ku umuntu wera emera were sibyo niba ushaka kugira ngo umenyekane sibyo emera byibuze bigende gakeya Imana ishobora kuzamura umuntu ariko reka nkubwize ukuri ibintu nk'ibi
ntago ari byiza mu by'ukuri ariko reka nkubwire ngo iyo umuntu ahagurutse akarwanya umupfumu akavuga ko atemeranya n'umupfumu njye ndi umukozi w'Imana naho uwo mupfumu yaba arengana ngomba kumujya inyuma kuko sindi umupfumu ndi umukozi w'Imana najya inyuma umukozi w'Imana nkamubwira ariko aho uri kurengera ariko turi kumwe kubera yuko dukorera ubwami bumwe sibyo na za leta zigira abajyanama uri kumva gishobora kuvuga uti reka dukore gutya ariko reka tunakore gutya yego ibyo uri gukora nibyo ushinzwe ariko reka dukore reka bikorwe muri ariko sinajya guhagarara ku ruhande rw'umupfumu ngo mvuge ngo umupfumu n'umuvuzi ubundi ubizi ayo makuru ubundi wayakuye he wagiye kwivurizayo dusoza ko watubwatuka ko iminota iri kugenda ndumva kuri icyo cy'ubupfumu umukozi w'Imana namubaje nisi ubundi byabaye uko ngiye mbibona bicaho bigenda namwe mbwira version y'ukuri kwawe umbwira n'ukuntu wakatishije ikiganiro cyo ku rugendo arambwira ati ndahera Uwiteka ndi imbere y'Imana nta n'inyuguti nimwe bakasemo ndavuga nti okay gukata burya baredetinga n'akazi kabo nibo bazi ko bagakora ariko none ubwo navuze ko nta cyavanywemo kandi uwari wasabye imbabazi akaza kuzirengaho yaravuze ko babikase biragaragara yuko hari imbaraga imurimo imusunika gukomeza gufungura umuriro kutke at any cost rero nge nk'umuyobozi Apostle nk'umuntu ufite autorité muri ubu bwami mu itoro rya Kristo ntago mvuze idini yitwa kuriya na kuriya mu itoro rya Kristo by'umwihariko Imana yashyize kuri YouTube kugira ngo nyikorereho ntago ari bose bazikoreraho nta nubwo ari bose bikunda rero ndakorera muri ubwo butware dusoza gusa kimwe cyo ntekereza yuko Apostle Yongwe namwumvishe ikintu cya mbere namushimiye sinyanga guhanwa si umuntu wikomeza ngo atavuga ngo mbwira aho ubona nakosheje ngira inama yuko ibintu twabyitwaramo makeya nuko bayimushoyeho ntago we yashakaga kubijyamo iyo aba yarashaka kubijyamo afite ishyaka nk'iri abo bafite biba noneho biri ibindi dore yuko abo bandi bo hari umwenziho dosiye wafata ikarita kuzura fayiro dosiye yindi ijyanwa muri riba atari bya bintu bivuga ngo by'imikino ntacyo mvuze sinshaka yuko itoro ry'Imana rigibwaho igitutsi ariko nanone nimba hari fayirizo hariho no kuziverifiya uretse ko nyine ribu ishingira kuri izo fayiri kajya kuverifiya ko ari iz'ukuri sinzi rero nimba ribu verifiya izo fayiro yasanga zose ari ikinyoma ariko sinshaka kuzitangaza sinshaka no kuzivuga reka mvuge icyo Imana yampaye kuvuga nibagira n'ibyo bakata iki cyo ni declaration ya Apostle ntago bayikata inama nayo nabagiye yari yo kuvuga ngo abari gusebya bareke gusebanya ni icyaha muri ribu uretse no kuba ari bidakwiriye umukozi w'Imana none tubonye no muri Bibiliya yuko gusebanya kunegurirana mu rwongorerano gusebanyiriza kuri YouTube ishyari umujinya intonganya no kwihimbariza ubusa bidakwiriye mu bantu b'Imana rero nkaba nafashe umwanzuro nk'umuyobozi nka Apostle wo guhagarika ibi bintu nk'uko uyu mama yavuze ati mwahagaritse uwo muriro ubwo igihe kirageze ngo tuwuhagarike ngewe Apostle Mutabazi mu izina ry'Imana yampamagaye no mu izina rya Kristo n'umwuka wera itorero muri rusange ntangaje iki ngiki Apostle Yongwe arakomeza kubwiriza kuri YouTube ariko ntabwo avuga ku bibazo afitanye n'abandi bantu abwirize gusa ahanure gusa ayidigira imindi ariko ntabyo kuvuga ngo Korode Joel yavuze ibi yamvuze ibi yansebeje ibi ibyo twemeranyije ko kiretse nabirengaho atemererwa kongera kubibonekamo abisohokeho noneho rero bivuze ngo nimba mbujije umuntu kurwana ni nkuko UN yabwira ibice bibiri bihanganye biri kurasana kaga ngo muhagarike umuriro iyo igice kimwe kihagaritse umuriro ikindi kikawufungura ntago cya kindi cyawuhagaritse kiba ari cyo kirwana UN irahaguruka mbese urwana n'ingabo za ONU biravuze ngo Apostle Mutabazi
umuntu muri bariya bantu babiri cyangwa batatu urongera guhagurutsa ibintu byo gusebya, byo gusebanya, byo kunegura, byo kwinjira mu buzima bwa Apostle Yongwe agamije kumuharabika, ntago hararebwa ukuri kwe, ntago harebwa n'ibyo yashingiyeho ngo imodoka batamuhaye kira n'ikindi kintu. Iriya n'indisije na developer ariko reka ntayinjiramo. Nose umuntu aguye imodoka kandi warakoze video 8 zimuserereza, zimusebya, aguhemba imodoka, ibyo bintu ntago bihura. Nanjye twaricaranye ahantu hatandukanye turasangira, ndamugurira arangurira, njya mu rugo rwe kabiri barateka, ariko ntago yampaye iyo modoka. Ibyo bintu byaba bishingiye kuki? Ko umuntu burya kunyaga no uyu umuntu agwaye imodoka ni nko kugabira no kunyaga. Umuntu akugabira ko kuri uri inyangamugayo kuri we, cyangwa se uri intwariye, cyangwa se royo uri royal, kundi kuntu agufata. So ntaga ari muri buriya buryo rero. Noneho rero twerekera ku musozo, Apostle arakomeza abwirize, ariko ntago yemerewe kuvuga kuri biriya bibazo bafitanye. Nubwo ari yavuga ati narenganye banjombeye ahantu hababaza na mese ategetswe uceceka. Noneho rero Korode na Joel, hari nundi nawe ujya uzamura intambara ariko katarakabya cyane, reka izina rye ntarizanamo, ariyize arahita byumva. Harubona abonye nimugoroba nawe rwose arahita byumva, nkabogamye rwose kuri arahita byumva. Oya abandi bo bubaretse nabo urwabo rubategereje ruraje. None se ko Imana yavuze diabete kuri Korode ntivuge abo bandi? Nubango hari Korode, hari Joel, hari undi ntavuze izina, ariko Imana igiye kuvuga yibanda cyane kuri Korode ko ari we nawe warengereye cyane, nubwo nundi nawe atari miseke igoroye, kuko byagiye bingeraho ko ari ibiganiro byabo banze kwa prodinga kubera ko byaba birimo isebanya ryeruye. Ariko umuntu agera naho batangira kujya babroke ibiganiro by'umunani 10 nta nigenzure ngo yibaze kubera iki. Kwari nuwigeze ambwira ati impamvu nagikuyeho ati nabonaga content irimo ari gusebanya kuzuye gusa nta na kimwe cyungura cyabonetsemo. Mu byukuri aho hantu tugomba kwirinda no kwitonda kugira ngo tutaba muri twe twari dufite ubushobozi bwo gukora ibyiza, ariko umwanzi akaducamo agasohoka ibibi akatuvunjira akadukoresha mu nyungu ze nk'umwanzi. Ndashaka kugira ngo rero nsoze gutya kuri Korode ho hagenwe iki? Kuri Korode we ntago yemerewe kujya kuri YouTube, yaba iyo yakereya ku giti cye, yaba iya Sekira, mwumve ko ntanaziyoboye izo, yaba iya gospel. Apostle Mutabazi ahagaze mu butware yahawe n'Imana, ategetse ko Korode atongera guhabwa mikoro mu Rwanda kuri YouTube yariyo yose. Apostle Mutabazi mpagaze mu butware nahawe n'Imana, hanze itegeko rivuga yuko Korode atemererwa kongera gutungwa mikoro ya media, nanayitungwa bamwihamagarira cyangwa se abahamagara azaba arenze ku itegeko yahawe na Apostle Mutabazi. Ibyo ntazajye kubisobanura, birazwi ko ntamushumbye, birazwi ko ntamwimitse. Apotre bivuga guki ko avuga yemera utarimo mu bwami bw'Imana mfite autorité nahawe iri hejuru y'iyo yahawe. Ibyo rero binyemerera kuko nimba umushumba ari mu Rwanda, ndatekereza ko umushumba atari mu Rwanda, ntekereza ko ari hanze niyo makuru nahawe, kuko iyo aba mu Rwanda bakaye baramuhaye mikoro bakamubaza ngo ibi bintu ubiri inyuma. Reka mbabwire impamvu ibi bitangajwe gutya. Korode yaragiye harabika Yongwe, ibyo ntawe utabibona, birazwi biragaragara, yaramusebeje ndetse birenze. Njyabwo ntangazwa nkanibaza ribu kubera iki yarebereye. Niyo kintu ngiye ntibaza. Niciranye n'umuyobozi wa ribu turi kuganira nk'aba friends, namubaza nti uburiya waratubaniye nk'itorero kubutaracyashye umuntu kame mu nshingano zanyu, waratubaniye nk'itorero, ariko icyo tukireka ubwo wenda Imana yabigiriye itorero, yanga ko bifati iyo tronire. Kandi nawe niba ari kudukurikira arabizi ko ari kesi
y'abapasiteri ba Gisozi yazanye ubwo mpini yaho kuko we arahita yumva icyo mvuze. Bari abapasiteri ba Gisozi rero sinzi arigima bari bajyanye Mutabazi ndumva mpawe uburenganzira n'Imana cyangwa se nemerewe ndakomorewe n'Imana kuba iki nagikora. Aramara ukwezi nta hantu ajya kuri media ariyo yose yaba ya sekira cyangwa ya gospel ngo avugireho. Ahari wambaza utiseka abakozi b'Imana iyo bavuze ari bwo bagira icyo bakira nk'ituro wenda arabahate. Ngiyewe Apostle Mutabazi uraza kumbwira narangije itangazo ziriya mvugo uraza kumbwira narangije itangazo ninde muntu ziriya mvugo siguciye mu ijambo ndakuba umukozi w'Imana niki kivugwa hari ibundi abantu batangira ituro. Icyo nzi nuko arifata ndaza gusobanura uburyo arifata nko gakeye. Umva itegeko dutanze kandi itegeko ntanze nka Apostle Mutabazi mu butware nahawe n'Imana. Aramara ukwezi kose ari mu mugayo bivuze ngo atemerewe kuvugira kuri media. Uburenganzira arabufite bwo kuba yabirengaho bisobanuye gusuzugura itegeko. Gusa niyemera kumvira azarye byiza byo mu gihugu. Ariko nabisuzugura arabasuzuguye amavuta ndiho n'Imana yampaye. Ibyo byago Imana yavuze bizamugeraho muba musengera ngo bitamugeraho sindimo. Nge sindi Mose Imana yavuze ngo ngiye kwica Abisirayeli ngavuge ngo bababarire dore kari nabo yazize. Imana ndayibwira yunamura iyo nkota yunamura iryo cumu kubera ko yemeye guhanwa yemeye kumva. None se nimba Apostle yo ngo yemera kumva ko twabonye kamurusha ibigwi we ni muntu cyo kutemera kumva. Ntekereza ko ntago yaba ari mukuri. Kandi tujye twemera ko mu bintu byose tuba mu habare autorité akaba ni hejuru ya autorité akabaho nindi. Nta muntu uzakubeshya ngo kuko ndi umuyobozi muri iki gihugu ngo nta buyobozi bundi hejuru y'ubuyobozi bwe bari ubundi buyobozi. Kandi ubwo buyobozi bwe mu muhaye amabwiriza arayumvira. Reka mvuga iki ngiki. Museveni yaje muri parliament yambaye sandare yakomeretse. Parlement iramubwira ati subirayo. Fata konji tumenye yuko uri muri konji yuko urwaye. Ntago waza mu bantu babaga bambaye sandare. Ko yabyumviye. Yari president. Ntago wenda ariko nashatse kuzana ibintu by'ama governments hano. Aho nshatse kuvuga ko buri buyobozi buri muntu muri autorité afite mu bushobozi afite mu mbaraga afite mu mavuta afite mu nshingano afite agira urwego rubasha kuvuga kumwe. Barubahana. None rero mvuga iki ngiki kandi n'abantu bagira ngo ubaho umuntu wakwimitse gusa buriya kaporari wo mu Rwanda we na general w'umunyamerika yamwubaha kuko atamwubashye. Ubuyobozi bw'igisirikare cy'u Rwanda bwamuhana buti wahuye na general utumusuzugura ute. Ubuyobozi bw'igipolisi bukubahana n'ubuyobozi bw'igisirikare. Ntago ari ngombwa kuba ari yo commandement direct ahubwo abantu barubahana. Rero nsoza rero kugira ngo ntabigira birebire ubwo tugeze ku bihano. Ese Claude niyumvira biragenda bite? Niyemera kumvira akareka kuvugira muri media ukwezi. Kubera ko nzi neza umurimo dukora ukukorwa. Azambwira ati ibyo kurya bimaze ukwezi n'urugo rwanjye bingana gutya. Ambwira ati inzu nimba nyishyura ntago mushinje ko yishyura inzu biransaba yangaya. Nje Apotre Mutabazi ni nyabura. Ntago ndi umuntu wirata amafaranga ni nyabura. Nzegera wowe negera undi muntu ufite ishyaka ry'umurimo w'Imana mubwire nitwegeranye aya mafaranga kugira ngo umukozi w'Imana atagira ikibazo muri uko kwezi tumuhaye. Kuko mbivuze mbizi ko ashobora kubirengaho icyo nta kibazo gihari. Nabikora kandi ukwezi ni kurangira ngewe Apotre Mutabazi nzana mwemerera ikiganiro kimwe cyangwa se bibiri bitatu sinzi umubare w'ibyo namwemera ko sinamwemerera ibiganiro bitarangirayo oya hari aho Imana hari uwo ndiwe tugikorane. Nzamwemerera ikiganiro turi mu kiganiro turi kumwe uko kwezi kurangiye. Uko kwezi nukwiki nuko kwicazwa akaganirizwa. Navuze ko Apostle ngo akomeza akabwiriza ariko ntavuge kuri Claude na Joel. Sarongo we arabyemerewe rwose gukomeza intambara ye.
niyo mu mwuka ariko Claude na Joel ntibemerewe kuvugira muri media mu gihe cy'ukwe Joel ntago muzanamo. Claude ntiyemerewe kuvugira muri media igihe cy'ukwezi kose. Joel we mbaye muretse ku ruhande kubw'impamvu za leadership. Ubwo nawe hari ahazageza nawe afatirwa imyanzuro ye ijyanye n'ahazabagejeje. Numvishe ngo ari ibiganiro bye byahagaritswe iyo bishyirwaho, ubwo nawe hari igihe ari gufatirwa iyo myanzuro. Ariko ko bitashyizwe ashima Imana anashimira abatabishyizeho, kuko numva nawe byagomba kumushyira mu murongo w'abafatirwa ambarigo. Rero hari uko bahitamo kubikora, kandi nuko ndabakunda. Yaba ntabakundaga hari ibindi nari kuvuga hano, ariko kuko bakunda mvuze ibyo, kandi mpisha ibyo nahishe, nazimije ibyo najimije kubw'urukundo mbakunda. Noneho rero niba birengaho hazakorwa iki? Niba birengaho ntago bazahangana na Poso Yongwe na Poso Mutabazi. Sinzi byoroshye, sinzi byakugwa neza n'ibyakugwa nabi, ariko ndababuriye. Ikindi, abakristo batwumva, mpereye kubakunda Poso Mutabazi, hari abajya bavuga turagukunda, dukunda amavuta yawe, dukunda ukuntu duhugura, dukunda ukuntu twigisha. Abari mu Rwanda, abize n'abatarize, abakire n'abakene, ndavuga bo mu Rwanda, abari muri diaspora bakabumva ikinyarwanda n'abarundi mbashyizemo, bakaba babasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda. Claude narenga kuri ayo mabwiriza ahawe, ntanze itegeko ko umuntu wajyaga agira ituro abaha cyangwa akagira icyo aboherereza mu buryo ubwo ari bwo bwose abihagarika. Utise utangaje ko babihagarika ntibabihagarike, harabiki? Umuntu wabahaga ituro cyangwa akabaha support, kuko umukozi w'Imana ahabwa support, nanjye ndayihabwa. Ariko umuntu wajyaga agira ikintu abaha kiri financial, bakarenga kuri ayo mabwiriza ntanze, barangiza kuyarengaho nawe ntahagarike iyo support yabahaga, ubwo nukuyihagarika bigaca kuri Mutabazi. Ntagaruka kuvuga ngo babincishe hoya, birahagarara nge mbaho ibyo mfite n'abakunzi banje, twiyaranje ko kwezi kurangire batagize icyo babura. Niba birengaho, ntegetse yuko nta muntu ubaha ituro. Abo ngabo ntegetse ko batabaha ituro, niba birengaho ntegetse umuvumo mu buzima bwabo. Si ubwa mbere munyumvishe muri media mvuga ijambo umuvumo. Umukristo uzaha amafaranga Claude yanze guhagarika ukwezi kose atajya kuri YouTube, ayo mafaranga agomba gukurikirana n'umuvumo. Nimba wacuruzaga ibintu bigahomba, nimba wari umuyobozi bakagushyira ku gatebe, nimba uri mu mahanga ukagira nibazo na polisi zigatangira kujyana muri kote kubera yuko natanze itegeko ukarirengaho. Noneho nimba wumva Poso Mutabazi yatanga itegeko ukarirengaho, umuvumo ntukugereho rwose, uhawe rugari ubikore. Noneho nsoza rero, sisha cyonyine, donwa ngo nabirengaho ituro ryenda rihagaritse, koresha autorite y'umwuka nawe n'Imana. Icya kabiri, abantu badukurikira bumve neza yuko Poso Mutabazi n'abashumba muri Kigali, wenda ntago ari bose ariko nzi kari benshi, n'itorero muri rusange twitandukanyije kandi dushyize mu mugayo Claude mu gihe cy'ukwezi. Ni ukuvuga ngo ntago dushyigikiye ibyo akora, ntago twabiryozwa cyangwa tubibazwe. Nakomeza kubikora azaba ari ku giti cye, azaba ari we biri ku mutwe. Ariko sinasoza ntavuze akangaka, kandi muri demarche nzakurikizaho nzashaka avoka. Ntago ari yongo uzamushaka, dushaka ibimenyetso n'abatanga mu buhamya, tujyane aho ibyo bimenyetso bijyanwa. Avoka w'ibihumbi 500 cyangwa se 800 ntago yananira. Nashaka mu miliyoni n'igice nzamwishyura. Kuki nzaba mbikoze? Ari gutukisha izina ry'Imana. Igisebo kiri kugaruka ku bakozi b'Imana twese. Uko kwezi muhaye nuko kugira ngo tumuganirize. Simfite umwanya wo gutubusa ngo ndi guhimba akazi ko kumuganiriza, ariko nzemera nshaka uwo mwanya. Ariko nabanze afata ukwezi kose atavugira kuri YouTube yariyo yose.
noneho rero nabirengaho ni ugushaka avoka ni uguhagarika ituro rye kandi ubwo narangije kurekura muri autorite ibyacu aha Apostle turavuga agakora autorite dufite ndazi neza yuko hari abantu mu nkurikira kandi mu nkunda hirya no hino ku isi ibi mu bifate nk'ibintu biri official kandi cya kabiri niyemera uko kwezi hari n'igihe umuntu amushyira mu mugayo agavanwamo igihe bamubwiye ati tarangiye bitewe nuko yitwaye neza ashobora no kwemera uko kwezi nyuma y'icyumweru cya byumweru bibiri tukamukura muri uwo mugayo ariko ubwo nyine umutego urimo ari bubyemere cyane hari bubyemere nicyo kintu tugiye kureba kandi icyo ngicyo kukireba biroroshye ejo nzareba kuri YouTube ejo ndebe ku yindi urumva ko nanamuhaye content nimba ashaka gukomeza kuvuga noneho abonye umuntu yasebya wundi cyangwa se ufite irindi zina wabonekamo views ariko reka nkubwire si nta muntu njya nifuriza kwatakwa na Apotre Mutabazi kubera yuko aha nzabikora mu izina ry'Uwiteka aha nzabikora kubw'ishyaka ry'itorero aha nzabikora kubera ko wabaye inyanga guhanwa ngo nubona umuntu akoze icyaha umusange nahindukira uzabonye mwene so ngo ariko niyanga umuteze umwe icyo cyarabaye niyanga umuteze babiri ibyo byarabaye niyanga umuteze itorero ubwo nakoraga ya message buriya nkayohereza nari mvuze mu izina ry'itorero noneho rero ubwo umwe yumviye iki itorero ryamubwiye akemera guceceka turaje turebe nimba kuko hari wakirenzeho ariko turwongeye kumuha andi mahirwe kugira ngo turebe ko yakirinda kukirengaho naho ibintu bidakozwe muri ubwo buryo abantu bajya bango muravuze mu cyashya umuntu birangiye kumucyaha oya bigomba kujyana n'ibihano bigomba kujyana n'ingamba cyangwa se no gufatirwa imyanzuro ndumva rero ari icyo ngicyo ibyo tubikoze nk'abakozi b'Imana ibyo tubikoze tumukunze ibyo tubikoze tuvuze ngo ni igihe cy'ukwezi cyo kugira ngo aganirizwe kandi nawe afata igihe cyo gusenga ndetse tunamuhuze no mukozi w'Imana Imana yahishuriye ibyo bintu nimba ari ngombwa amusengere yirukana icyo kintu kuko Imana igaragaje ikintu ihishuye ikintu no kugikuraho yagikuraho ariko iyo wigagaritse twari dufite ubuhamya twari gutanga bw'urya muntu ramwibuka wa wundi Imana yabwiye ngo nutagira gutya sidiraje inda y'indaro n'ubugingo urabubuze ibyo byose twari kubitangamo ubuhamya ariko reka tutabizana we mutagira ngo twaje kwentimida ariko nanone ntago twahisha umuntu w'Imana yuko akomeje muri uriya mujyo ijuru ryatangira kumurwanya mu buryo bweruye kandi n'ababireba bakazabibona n'ikindi gitumye tuvuga ibi ngibi wenda ari bukurikizeho ibindi bintu arashobora kubihitamo ariko reka mvuge ngo aramutsa afashe uwo mujyo nukugira ngo icyo ni cyiza abazahura nawe ku bitaro cyangwa bakamenya ukabaye bazavuge ngo iki kintu cyari cyarahanuwe n'abakozi b'Imana kandi yakirenzeho ntago yarakwiye kubigira ahari bisigire n'isomo n'undi muntu wese ushobora guhagurukira umukozi w'Imana sinasoza ntavuze iki ngiki ikiganiro burya kigira option ya cut twakatinga n'ibindi ariko hari ibintu babiri ingenzi ku buryo umuntu atagenda atabivuze hari n'abandi bantu babiri nubwo ntabazanye mu kiganiro ariko umuntu bita Rwamasunzu Pastor Rwamasunzu siko yitwa nawe buriya yaramusebeje nubwo nigeze numva yisobanura asa n'ugaragaza ko nawe kugira ngo ribize muri dossier ye habayeho uruhare rwe ariko ntinjiye muri iyo dossier Rwamasunzu nawe ibireba Yongwe nawe biramureba nawe yarasebejwe kandi abantu rwose bakunda abakozi b'Imana nuba ngo nabantu batatu nahagaze hano ijuru rinyemereye kuvugira ko ari batatu Apostle Yongwe wowe twaranicaranye ariko simuvugiye ko twicaranye ndu abandi zibanze ko nteye sinkuvugira ko twicaranye umuntu wa kabiri ni umuntu wita Pastor Rwamasunzu nawe yarasebejwe ateshwa gaciro bidakwiye muri media yewe ibe nayo ngo wenda we aba muri media Rwamasunzu wigeze umubona muri media no ufata umuntu utanaza muri media ukaza kumuzana muri media gute uwa gatatu ni umupastor bita Naomi ngo muri Amerika naratangaye ntabuze se uyu muntu none we bo bamujanyemo bate mu byukuri abo bantu b'Imana Apostle Yongwe Pastor Rwamasunzu na Pastor Naomi ngo muri Amerika turabakomeje kandi ukuri turabasengera umugisha kugira ngo naho mwaba mwara sizwe isura mbi ariko mwisi y'umwuka Imana ibasiga amavuta yo kwishima ibazamure ibakundisha abantu ibashyireho igikundiro cyayo ibazanira abantu bafite amaboko
bo kubafata amaboko mu murimo, ibongerera amavuta, ibakoreshe biruseho mu izina rya Yesu. Amen. Noneho kandi no kurodo ushyize mu mugayo umwe ariko nundi nawe ubwo turamwibikiye nakomeza nawe byaba byiza yumvishe ko tubikoranye urukundo, kuko ibyo mvugiye hano bitandukanye n'ibyo nzashyira muri dosiye nzahavoka, kandi ukuri nzishyura uhenze wa wundi mbese uburana imanza zikomeye zo muri iki gihugu. Mutabazi nuko nteye nishyuye avoka sinakishyura wa Turasamiri cyangwa wa Senyisa, ariko mwoye kungeza kuri yo extent. Ibi ngibi kuki mbikora uravuga ngo kuki urwane gutyo, ndabikora nk'umuntu wa autorité mu bwami bw'Imana. Ngenze uko autorité ikoreshwa, nzi uburyo ubuyobozi bukorwa, hari igihe cyo kuvugisha amagambo, hari n'igihe cyo gukora ibikorwa ugakora intambwe ya kiyobozi. Ndumva rero ari ibyo ngibyo, kandi abadukurikira mukomeze kwiyumvamo itorero n'abakozi b'Imana. Ntago ari igihe cyo kuva ku bakozi b'Imana, muracyabakeneye. Ntago ari igihe cyo kuva ku bakozi b'Imana bari batatu nababwiye, Apostle Yongwe, Pastor Rwamasunzu na Pastor Naomi. Abo babiri Rwamasunzu sinituravugana, Naomi ntituravugana, ariko nabavugiye kubera ko nabo basebejwe mu bandi. Rero abakristo sinabura kubiseguraho, aho twakoresha amagambo yababangamiyeho gatoya, mutise ko mubujije abantu gusebanya, wenda icyo muvuze kikaba cyasebya Korode. Reka tubabwize ukuri, iyo abatwari tuzanywe no gusebanya hari ibindi twari buvuge, kandi dusa n'abafite cyangwa se dufiteho amakuru n'ibihamya n'abatangabuhamya. Ariko ibyo byose rero turabona ko bizakemurwa muri uko kwezi ko kuganirizwa. Gikurikira nuko ibyo bababwiye bazakora ni mu birengaho ari ukubishyira mu bikorwa. Na ubwo rero nawe araza kwicara yumva ikiganiro, namukonsiya kucyumva inshuro zirenze imwe, cyane cyane by'umwihariko kumva hano nsoreje mvuga mu buryo wenda ibyo gusesengura byatabyinjiramo cyane. Ariko ahangaha navuze declaration apostolique nk'umuyobozi, byo abifate oseriye, ntago ari menace, ntago ari kubwira umuntu ibintu ntazakora, kuko nabitangaje navuganye n'ijuru, nabitangaje muri autorité nemererwa nka apostle. Ibindi bikurikira ubwo birafata umujyo uragenwa n'ibyo nawe ari bukore cyangwa se ari buhitemo, kuko ntago ari kuvuga ngo yemerewe kujya ngo kuyindi cano ngagakora commentaire kuri iki kiganiro. Yemerewe kureba ikiganiro agaceceka igihe cy'ukwezi kose atabonetse muri media. Ibikurikira byose biraba ari message ivuga ngo afunguye intambara, kandi iyo ntambara imuhuza na Apostle Mutabazi n'Imana yamuhamagaye n'itorero. Reka tuvuge ngo icyifuzo cya Apostle Mutabazi gihure n'ubushake bw'Imana. Contact nimero ya Apostle Mutabazi ni 07 88 30 95 13. Pastor Placide nawe ushaka kuvugana nawe ushaka kuri 0783 67 62 63. Ubwo uramutse utari mu Rwanda washyiraho akamenyetso ko guteranya 450. Iri no kuri WhatsApp. Imana ibaha umugisha.